Kaze kuri igihe sports na none turi mu nzove. Turi mu nzove kuri uyu munsi kuri uyu wa gatanu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 2024 ni umunsi w'amateka hano mu nzove. Ni umunsi w'amateka harashize imyaka 4 abahoze bayora Lyon Sport bose nta n'umukanagira kuri kino kibuga. Ubwo bagiherukaga iki kibuga cyarimo ibitaka bisanzwe, harimo ibyatsi bisanzwe, urumva ngo harimo tapi, ntabwo hari ameze nk'uko hameze kuri ubu ngubu. Bivuze ngo uyu munsi ni uw'amateka. Abayobozi bahoze bayobora ikipe ya Lyon Sport barimo Paul Muvunyi arazwi, niwe uheruka gutwara igikombe ari kumwe n'ikipe ya Lyon Sport, harimo Munyakazi Sadate nawe arazwi cyane, ari active mu ino minsi mu ikipe ya Lyon Sport, harimo Paul Rwagacondo wayoboye ikipe ya Lyon Sport igihe kinini, harimo n'abatarayiyo bari kubabaga hafi y'ubuyobozi igihe cyose, harimo nka Furaha Jean Marie Vianney muramuzi, nawe muri ino myaka nk'itandatu ishize amaze iminsi ari iruhande rw'ubuyobozi bwa Lyon Sport, hakaza n'abandi batandukanye bose bari hano mu nzove, bakaba bahisemo guhurira hamwe kuri uno munsi nyuma y'uko hamaze iminsi nk'ibyumweru biri havuga ko habayeho ubwiyunge mu ikipe ya Lyon Sport, kongera gutahiriza umugozi umwe, kongera kuba abareyo nk'uko bahoze ari abareyo bahuzwa n'ikipe ya Lyon Sport, bagakuraho ibyitwa ishyamba. Ishyamba ziko rirazwi cyane mu mupira w'amaguru w'u Rwanda, iri shyamba rirashaka gucika muri Lyon Sport nk'uko abayobozi babitangaje. N'abayobozi rero baje gusura ikipe ya Lyon Sport ubwo yakoraga imyitozo iba ya nyuma yitegura umukino bafitanye n'ikipe ya Kiyovu Sport kuri wa gatandatu, umukino wa shampiyona. Lyon Sport yahisemo kuba ari bo bazahe aho batangira ubwiyunge bw'abareyo nk'uko na Perezida Sadate yabitangaje, yavuze ko n'umukino ari ugiye gutuma abareyo bakora ibirori byo kwishima kongera baguhurira hamwe nyuma y'uko bari amaze iminsi basa nk'aho batatanye. Mu ijambo agiye atandukanye yagiye avugwa hano mu nzove, abafana b'ikipe Lyon Sport bashimye Imana, bavuga bati Imana ishimwe kuba kera kabaye abayobozi bacu bongiye guhuriza hamwe kuko hari amazi iminsi badahuriza hamwe, mu gihe Perezida Muvunyi we yavuze ko bagiye kureba uburyo bakemura ikibazo cy'ubushobozi kiri muri ino kipe Lyon Sport, uzi ko hari miliyoni zigera kuri 400 z'ibirarane by'imishahara by'abarecruitment ndetse n'ibindi bintu bagiye bafite hanze hose bitari byishyurwa, ariko bavuze ko bagiye kubikurikirana. Mu gihe Perezida Sadate we nawe akaba yarayoboye Lyon Sport yavuze ko ubu ngubu icyari cyarabatanyije ubundi kidagakwiye kubatanya kuko bose bahurira ku ikipe nka Lyon Sport. Bakaba batanze bose ubutumwa kuri Kiyovu Sport bazakina kuri uyu wa gatandatu, bavuga bati Kiyovu rarya uri menge, ni ikipe tumaze igihe turabakeba nk'uko bagiye babigarukaho, ariko tugiye kuyumvisha cyangwa se kuyereka ko ari twemwegwe tuba turi ku rugasongero kuva buri gihe. Ariko ikindi kintu cyagiye gitangazwa hano, ikindi cyagiye gitangazwa hano ni uko bavuze ko ikintu cyari cyarabatandukanyije ngo ari inama yabereye muri Kigali Arena cyangwa se ubu yaje kuba Bekare, n'icyo gihe yitwaga Kigali Arena, ikaba yari yitabiriwe n'abayobozi bamwe mu nzego za siporo, abayobozi ba RGB ndetse na bamwe bayobozi bashinzwe umutekano, ngo bakabuza bamwe mu bayobozi ba Lyon Sport kongera kwegera komite yari iriho. Ari niyo mpamvu ngo batatangaga ibitekerezo bya nyabyo, batatangaga ubushobozi bwa nyabyo, ariko ngo haje no kuba indi nama nk'uko babitangaje yo gutuma biyunga, ari niyo mpamvu bahurije hamwe. Ubu ngubu Lyon Sport reka bivuga ko iri hamwe, ikaba yahize gutwara igikombe cya shampiyona uyu mwaka, banatanze ubutumwa ku mukeba bavuga ati umukeba wacu turamuzi, n'umwe twubaha kandi tunatinya, ararya ari menge igikombe cya shampiyona cy'uyu mwaka turagitwara. Birumvikana ko ikipe bavuga ko ari ikipe ya APR Football Club imaze gutwara ibikombe bitanu bya shampiyona biheruka, bavuga ati uyu mwaka ibyo yatwaye birahagije, nta kindi gikombe wongera gutwara. Ni byo rero byabereye mu nzove, ni byinshi byabaye ubwo na Lyon Sport yakoze imyitozo yitegura nyine uwo mukino wa Kiyovu Sport, ahasigaye kuri Gye Sports nk'uko muba muzi ko turi hamwe. Ubwo ngubwo tuzongera no gusubira kuri wa gatandatu ku mukino wa Kiyovu Sport na Lyon Sport, ariko hari n'andi makuru menshi tugenda tubagezaho, haba kuri page yacu ya Gye Sports hano kuri YouTube channel ndetse no kuri website ya www.igihe.rw, ubwo ushobora kugenda udukurikira ukagenda ubona amakuru yose. Komeza ukurikiranye gahunda zose za Gye Sports. Ni inkuru nziza, twari tuje kureba abasore ejo, dufite match na Kiyovu, twari tuje kubatera morale. Hari icyo ubuyobozi buriho bubemereye kugira ngo ni prime yiyongereye, hanyuma natwe hari ibyo twabemereye. Imyaka ine yari ishize kugira ngo kuva hajeho biriya bibazo bakaduhagarika, ntabwo twongeye kuboneka ku mupira kuko twari twarahagaritswe, ariko nyuma aho baboneye ko bitari ngombwa ko bikomeza, ubwo rero
dusabye ko tugaruka ngira ngo ntabwo umwe bw'abareyo bwabuze ahubwo nabumvise ikibazo cyayo nabi noneho bayifata imyanzuro batasobanukiwe naho ubundi nta gihe umwe bw'abareyo butabaye yore itsindwa buri gihe hazamo ibibazo ariko itsinda ubwo umwe buraboneka mbabwire nta kintu kibabaza nko kuvana mu byiza ubamo ukunda wihebeye ubuse mwebwe ntimunezerewe ko twongeye kuba turi kumwe nyuma y'imyaka ine ntabwo rero byari binejeje kutabana n'ikipe kutabana n'abasore ubonye twabanye turanezerewe kandi turi hamwe twese ngira ngo igihe cyose haba hari ibibazo mu muryango ubundi byajyaga mu gikari ariko byagiye ku gasozi niyo mpamvu habajemo ibyo bibazo ngira ngo hari inama yabaye ibera kuri stade hariya kuri arena basaba rero ko abayoboye Rayon Sports bose tujya ku ruhande nibwo hajeho ubuyobozi bushyashya abari babidusabye harimo minisitiri wari uriho icyo gihe hariho wari uyoboye RGB hariho n'izindi nzego zose z'umutekano ubwo rero twagiye ku ruhande niyo mpamvu imyaka ine yari ishize izo nzego rero nizo zongeye kutubwira ngo tugaruke ntabwo ari twe twabisabye kugaruka kwanyu rero bivuze ngo kandi ntabwo tugarutse kubera ko hari ubumwe bwari bwarabuze none akaba ari twe tubugaruye ngira ngo nanabisobanure uruhande rwa Sadate uruhande rwa Muvunyi izo mpande nizi mbwira umuntu uri kuri Sadate undi akaba ari kuri Muvunyi hano turi ku ikipe ariko icyo gihe baratubwiye ngo tuberereke haza rero ubuyobozi bushyashya ubwo buyobozi bushyashya ntabwo bwegeze butwegera iyo butwegera twari kuza ahangaha ariko nanone ntibwari kuza abadusabye kujya ku ruhande batongeye kudusaba kugaruka ndashimira ubuyobozi buriho buyobowe na Roger nka perezida barakoze kuba barakomeje kubana n'ikipe kugeza ubu ngubu ariko kuba tugarutse ni amaboko nanone agarutse Dr. Rwagacondo turi kumwe muramubaza Martin nawe yaherukaga imyaka ine yari ishize mbese twese tugarutse ari andi maboko mashyashya aje gufasha ikipe kandi ikipe y'itsinda bwa bushobozi barashoboka kuboneka turasaba abakunzi ba Rayon Sports kongera kugaruka ku bibuga nta macakubiri arimo nta n'ibibazo birimo bihambaye recruitment imishahara yari imaze igihe ari ibirarane turagerageza dutahiriza umugozi umwe byose bigaruke ndashyigikira byimazeyo ubuyobozi abazahi abo Assemblée Générale izahitamo ariko nk'umuntu ufite experience muri Rayon Sports nyimazemo imyaka myinshi cyane hakenewe amaraso mashyashya ngira ngo nka perezida Roger murabona n'imyaka ye n'iyanjye biratandukanye ariko turi kumwe nka experience dufite umunsi w'ejo nibaza ari benshi turongera dutsinde Kiyovu nk'ibisanzwe usibye ko tutazayibabaza nk'igihe twayisubizaga mu cya kabiri ariko tuzahura kandi tuzakomeza guhura na Kiyovu turacyari kumwe.